Yesu Kristo ashimwe inshuti z'umusaraba. Dukomeje dusoma Bibiliya, uyu ni umunsi w'194. Turi mu gitabo cya Ezekiyeli. Uyu munsi turatangira dusoma ibice 19. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aborogera Abisiraheli n'i Yerusalemu. Maze kandi uborogera ibikomangoma bya Isiraheli uvuga uti, nyoko yari iki? Yari intare y'ingore, yiryamiraga mu ntare, ikonyereza ibibwana byayo mu migunzu y'intare. Nuko irera icyana cyayo kimwe kiba umugunzu w'intare, maze umenya guhiga ndetse ukarya n'abantu. Amahanga nayo yumva ibyawo, maze ugwa mu bushya bwabo, bawujyanisha inkonzo mu gihugu cya Egiputa. Nuko iyo ntare ibonye ko iwutegereje ikawuheba, ihera ko yenda ikindi kibwana cyo mu bibwana byayo, ikigira umugunzu w'intare. Ukajya uzerera mu ntare ari umugunzu, maze umenya guhiga ndetse ukarya n'abantu. Nuko umenya amanyumba yabo, ubika imidugudu yabo, igihugu gihinduka amatongo, n'inkenja yacyo irashira bitewe no gutontoma kwayo. Maze amahanga awugererezaho aturutse mu bihugu, awuramburiraho urushundura rwayo, maze ugwa mu bushya bwayo. Nuko bawubohera mu mbago, bawufashamo inkonzo, bawushyira umwami w'i Babuloni, bawushyira mu bihome kugira ngo ijwi ryawo ritongera kumvikanira mu misozi ya Isiraheli. Nyoko yari ameze nk'umuzabibu watewe hafi y'amazi, warumbutse ukagaba amashami kubw'amazi menshi, kandi wariho inkoni zikomeye z'imiringiso y'abami. Uburebure bwazo bwasumbaga amashami atsikanye, kandi zikagaragazwa n'uburebure bwazo n'amashami yazo menshi. Ariko mu waranduranywe uburakari utsindwa hasi, maze umuyaga w'iburasirazuba wumisha amatunda yawo. Inkoni zo kuri wo zikomeye zirahwanyuka maze ziruma, umuriro urazitwika. Noneho wateye mu butayu, mu gihugu cy'umukakaro gifite inyota, kandi umuriro wavuye mu nkoni zo mu mashami yawo utwika amatunda yawo, bituma ari nta nkoni ikomeye y'umuringiso w'umwami iwusigaraho. Ibyo ni umuborogo kandi bizaborogerwa, ibibutsa ubugome bwa sekuruza, ibihanangiriza. Icyo ni igice cya 20. Nuko mu mwaka wa 7 mu kwezi kwa 5 ku munsi wa 10 w'uko kwezi, bamwe bo mu bakuru ba Isiraheli baje guhanuza Uwiteka, bicara imbere yanjye. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, vugana n'abakuru ba Isiraheli ubabwira uti, uku niko umwami Uwiteka avuga ngo, mbese mwazanywe no kumpanuza? Ndirahiye ko ntazabahanuzwa namwe, niko umwami Uwiteka avuga. Mbese uzabacira urubanza, mwana w'umuntu? Mbese uzabacira urubanza? Ubamenyesha ibizira bya base, ubabwira uti, uku niko umwami Uwiteka avuga ngo, ku munsi natoyemo Isiraheli, nkarahira urubyaro rw'inzu ya Yakobo, kandi nkabiyerekera mu gihugu cya Egiputa, igihe mbarahiye nti, ndi Uwiteka Imana yanyu. Umunsi niwo nabarahiriyeho ko nzabavana mu gihugu cya Egiputa, nkabajyana mu gihugu nari narashakiye, igihugu cy'amata n'ubuki, kandi ari cyo gishimwa n'ibindi bihugu byose, kuko ari cyo ngenzi. Nuko mpera ko ndababwira nti, umuntu wese atekura ibizira yahozagaho amaso, kandi mwe kwiyandurisha ibigirwamana byo muri Egiputa, ni njye Uwiteka Imana yanyu. Ariko barangomeye, banga kunyumvira, bose ntibatakure ibizira bahozagaho amaso, kandi ntibareka n'ibigirwamana byo muri Egiputa. Niko kuvuga ngo, nzabasukaho uburakari bwanjye, nkabamariraho umujinya wanjye bari mu gihugu cya Egiputa. Ariko nagiriye izina ryanjye kugira ngo ridasuzugurwa imbere y'abanyamahanga bari barimo, ariyo nabiyerekaniraga imbere igihe nabakuraga mu gihugu cya Egiputa. Nuko mbavana mu gihugu cya Egiputa mbajyana mu butayu, maze mbaha amategeko yanjye, mbamenyesha n'amateka yanjye ariyo abeshaho uyakomeje. Maze kandi mbaha n'amasabato yanjye ngo abe ikimenyetso hagati yanjye nabo, kugira ngo bamenye yuko ari njye Uwiteka ubeza. Ariko ab'inzu ya Isiraheli barangomeye bari mu butayu,
ntibagendera mu mategeko yanjye kandi banze n'amateka yanjye ariyo abeshaho uyakomeje, n'amasabato yanjye barayaziruye cyane. Niko kuvuga yuko nzabasukaho uburakari bwanjye bari mu butayu kugira ngo mbarimbure. Ariko nagiriye izina ryanjye kugira ngo ridasuzugurirwa imbere y'abanyamahanga abo nabakuye imbere, kandi nabarahiriye mu butayu yuko ntazabageza mu gihugu nabahaye cy'amata n'ubuki, aricyo gishimwa n'ibindi bihugu byose yuko aricyo ngenzi, kuko banze amateka yanjye ntibagendere mu mategeko yanjye n'amasabato yanjye bakayazirura, ahubwo imitima yabo yakurikiye ibigirwamana byabo. Ariko ijisho ryanjye ryarabagiriye, sinabarimbura kandi sinabatsembaho rwose igihe bari mu butayu. Nabwiriye abana babo mu butayu nti, ntimukagendere mu mategeko ya ba so, kandi ntimugakomeze amateka yabo cyangwa ngo mwiyandurishe ibigirwamana byabo. Ndi Uwiteka Imana yanyu. Mujye mugendera mu mategeko yanjye, mukomeze amateka yanjye kandi muyakurikize, kandi mujye mweza amasabato yanjye abe ikimenyetso hagati yanjye namwe, kugira ngo mumenye yuko ndi Uwiteka Imana yanyu. Ariko abana babo nabo barangomeye, ntibagendera mu mategeko yanjye n'amateka yanjye ntibayakomeza ngo bayakurikize kandi ariyo abeshaho uyakomeje, n'amasabato yanjye barayaziruye. Maze mvuga yuko nzabasukaho uburakari bwanjye nkabamariraho umujinya wanjye bari mu butayu. Ariko nageruye ukuboko kwanjye ngirira izina ryanjye kugira ngo ridasuzugurirwa imbere y'abanyamahanga abo nabakuye imbere. Nongeye kubarahirira mu butayu yuko nzabatataniriza mu mahanga nkabateragana mu bihugu, kuko batakomeje amateka yanjye, ahubwo amategeko yanjye barayanze bazirura n'amasabato yanjye, kandi amaso yabo akurikirana ibigirwamana bya basi. Nuko mbaha amategeko atababonereye n'amateka atababeshaho, kandi mbandurisha amaturo yabo, kuko bacishije imfura zabo zose mu muriro, kugira ngo mbahindure ingegera, babone kumenya yuko ari njye Uwiteka. Nuko rero mwana w'umuntu, uvugane n'ab'inzu ya Isiraheli ubabwire uti, uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo, ba so barantutse ubwo bancumuyeho, kuko maze kubageza mu gihugu icyo narahiriye kubaha. Babonye umusozi muremure wose n'igiti gitoshye cyose, baherako bahatambirira ibitambo byabo, kandi baba ariho baturira ituro ryabo rindakaza. Bahosereza n'imibavu yabo, kandi bahasukira n'amaturo yabo n'ibyo kunywa. Maze ndababaza nti, impamvu z'izo ngoro mujyamo ni iki? Nicyo cyatumye izina ryabo ryitwa Bama kugeza n'ubu. Nuko rero ubwira ab'inzu ya Isiraheli uti, uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo, mbese muriyanduza nk'uko ba so bagenje, mugasambana mukurikije ibizira byabo? Nuko iyo mutura amaturo yanyu mucisha n'abahungu banyu mu muriro, muba mwiyandurisha ibigirwamana byanyu byose kugeza na n'ubu. Mbese nahanuzwa namwe mwa b'inzu ya Isiraheli mwe? Ndirahiye yuko ntazahanuzwa namwe, niko Umwami Uwiteka avuga. Kandi mu byo mwibwira nta na kimwe kizaba, ubwo muvuga muti, tuzamera nk'abanyamahanga, tube nk'imiryango yo mu bindi bihugu, dukorere ibishushanyo bibajwe mu biti no mu mabuye. Umwami Uwiteka aravuga ngo, ndirahiye ko ngiye kubabera umwami, mbategekeshe amaboko akomeye kandi arambuye n'uburakari busesuye. Kandi nzabakura mu mahanga, bateranirize hamwe mbakuye mu bihugu mwatataniyemo n'amaboko akomeye kandi arambuye n'uburakari busesuye. Nzabajyana mu butayu bw'abanyamahanga, ariho nzababuraniriza duhanganye amaso, nk'uko naburanije ba sogokuruza banyu mu butayu bwo mu gihugu cya Egiputa, niko nzababuranya, byavuzwe n'Umwami Uwiteka. Kandi nzabacisha munsi y'inkoni yanjye, maze mbazane mu ndahiro y'isezerano. Ariko nzabakuramo abagome n'abancumuyeho, bakure mu gihugu batuyemo, kandi ntibazinjira mu gihugu cya Isiraheli. Namwe muzamenya yuko ndi Uwiteka. Yemwe ab'inzu ya Isiraheli mwe, uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo, nimugende
umuntu wese akorera ibigirwamana bye, ariko hanyuma muzanyumvira, kandi izina ryanjye ryera ntabwo muzongera kuryandurisha amaturo yanyu n'ibigirwamana byanyu. Umwami Uwiteka aravuga ngo ku musozi wanjye wera, ku musozi w'impinga ya Isiraheli, niho ab'inzu ya Isiraheli bose n'abari mu gihugu bose bazankorera. Aho niho nzabakirira neza, kandi niho nzabakira amaturo n'umuganura w'amaturo yanyu hamwe n'ibintu byanyu byera byose. Nzabakira nk'ibihumura neza, ubwo nzabakura mu banyamahanga nk'abakoranya mbavanye mu bihugu mwatataniyemo, kandi nziyerekanira muri mwe imbere y'abanyamahanga ko ndi uwera. Namwe muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzabajyana mu gihugu cya Isiraheli, mu gihugu narahiriye guha ba sogokuruza. Aho niho muzibukira inzira zanyu n'imirimo yanyu yose iyo mwiyandurishije, kandi muzizinukwa kubw'ibibi byose mwakoze. Kandi muzamenya yuko ndi Uwiteka nimara kubagenza ntyo ngirira izina ryanjye, kuko ntakurikije ingeso zanyu mbi cyangwa imirimo yanyu yahumanye mw'ab'inzu ya Isiraheli mwe. Byavuzwe n'Umwami Uwiteka. Ezekiyeli ibice 21. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, erekeza amaso yawe ikusi, wohereze ijambo ryawe ikusi, maze uhanurire ishyamba ryo mu kibaya cy'ikusi. Ubwire ishyamba ryaho uti, umva ijambo ry'Uwiteka. Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo, dore ngiye kugukongeza, kandi umuriro wawe uzatwika igiti kibisi cyose n'igiti cyumye cyose bikurimo. Ntabwo ibirimi by'umuriro bizazima. Mu maso hose hazababirwa uhereye ikusi ukageza ikasikazi, maze igifite ubugingo cyose kizabona ko ari njye Uwiteka ukongeje, kandi ntuzazima. Nuko ndavuga nti, ayi Mwami Uwiteka. Baramvuga bati, mbese aho uriya muntu si umuci w'imigani? Ikimenyetso cyo gusuhuza umutima. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, erekeza amaso yawe i Yerusalemu, wohereze ijambo ryawe mu buturo bwera, kandi uhanurire igihugu cya Isiraheli, ukibwire uti, uku niko Uwiteka avuga ngo, dore ndakwibasiye, ngiye gukura inkota yanjye mu rwubati rwayo, maze ngutsembane n'abakiranutsi n'abanyabyaha. Nuko rero ubwo nzagutsembana n'abakiranutsi n'abanyabyaha, nicyo gituma inkota yanjye izava mu rwubati rwayo yibasiye ibifite umubiri byose, uhereye ikusi ukageza ikasikazi. Maze ibifite umubiri byose bizamenya yuko njye Uwiteka nakuye inkota yanjye mu rwubati rwayo, ntabwo izarusubiramo ukundi. Nuko rero unihe, mwana w'umuntu, kandi unihire imbere yabo, ufite umubabaro mwinshi uguciye umugongo. Nuko nibakubaza bati, igituma uniha ni iki? Uzabasubiza uti, mbitewe n'inkuru y'ibibi bije, umutima wose uzahamuka n'amaboko yose atentebuke, umutima wose uzakuka n'intege zose zihinduka amazi. Dore biraje kandi bigiye gusohora, niko Umwami Uwiteka avuga. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, vuga uhanura uti, uku niko Uwiteka avuze ngo, vuga uti, inkota iratyaye kandi irarabagirana, yatyarijwe kugira ngo isogote, irarabagirana kugira ngo ise n'umurabyo. Mbese aho twagira ibitwenge? Inkoni y'umwana wanjye ihinyura igiti cyose. Iyo nkota yatangiwe kugira ngo bayiboneze, ibone gukoreshwa. Inkota yatyajwe ni ukuri yarabagiranijwe kugira ngo ishyirwe mu kuboko k'umwicanyi. Taka ucure umuborogo, mwana w'umuntu, kuko ibanguriwe ubwoko bwanjye, ibanguriwe ibikomangoma bya Isiraheli byose byategekewe inkota hamwe n'ubwoko bwanjye. Nuko rero ikubite ku itako, kuko hariho amakuba n'inkoni y'agasuzuguro, nayo itakiriho bitwaye iki? Niko Umwami Uwiteka avuga. Nuko rero weho, mwana w'umuntu, uhumure kandi ukubite mu mashyi, ureke inkota ikubite kabiri ndetse n'ubwa gatatu. Niyo nkota itera uruguma rwica, ni inkota y'ukomeye wakomerekejwe uruguma rwicwa, yinjiye no mu nzu yabo. Kandi iyo nkota iteye ubwoba, nayo ibanguriye amarembo yabo yose, kugira ngo imitima yabo ijabuke barusheho gusitara. Yemwe, isa n'umurabyo ityarizwa gusogota. Ishyire hamwe, ugana iburyo witeze urugamba, ugana ibumoso aho werekeje amaso yawe hose.
nanjye nzakubita mu mashyi kandi ntume uburakari bwanjye butuza, ni jye Uwiteka ubivuga. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, nawe mwana w'umuntu, wishyirireho inzira ebyiri zo kunyurwamo n'inkota y'umwami w'i Babuloni ije, zombi zizava mu gihugu kimwe. Ushyireho ikimenyetso, ugishyiraho inzira ijya mu murwa itangiriye. Uzashyireho inzira y'inkota ize i Raba y'Abamoni n'iy'i Buyuda i Yerusalemu hari ibihome, kuko umwami w'i Babuloni yahagaze mu mahuriro y'inzira, aho izo nzira zombi zitangiriye, kugira ngo araguze, akazunguriza imyambi hirya no hino, akaraguza terafimu, kandi akareba no mu mwijima wo mu nda. Maze ukuboko kwe kw'iburyo niko yereje i Yerusalemu ngo yishyireho imigogo y'urwicundo yo gusenya inkike z'amabuye, akasamira abazahatsindirwa, akavuza induru, agashyiraho n'imigogo yo gusenya amarembo, akaranduraho ibyo kuririraho, akahakikizaho ibihome. Nyamara bizababera nk'indagu y'ibinyoma imbere y'ababarahiye, ariko azabibutsa igicumuro cyabo kugira ngo bafatwe. Nicyo gituma Umwami Uwiteka avuga ati, nuko mwateye gukiranirwa kwanyu no kwibukwa, mugatwikurura ibicumuro byanyu, bigatuma ibyaha byanyu bigaragarira mu mirimo yanyu yose. Ubwo mwibutse muzafatwa ukuboko. Nawe wakomerekejwe uruguma rwica, wa mwami mubi wa Isiraheli we, wasohoweho n'umunsi wawe, mu gihe cy'imperuka uzahanirwa ibibi byawe, niko Umwami Uwiteka avuze. Ikureho igisingo wiyambura ikamba, ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Icyari hasi ugishyire hejuru, kandi icyari hejuru ugicishe bugufi. Nzabyubika, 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 nabyo ntibizongera kubaho, kugeza igihe nyirabyo ubifitiye ubushobozi azazira, nanjye nzabimuha. Nawe mwana w'umuntu, vuga uhanura uti, uku niko Umwami Uwiteka avuga ibya bene Amoni n'igitutsi cyabo. Maze uvuga uti, inkota, inkota irabanguwe, ibonererwe gusogota, kugira ngo irimbure ibe nk'umurabyo. Bakikubonera iyerekwa ry'ubusa, bakuragurira ibinyoma, kugira ngo urambikwe ku majosi y'abanyabyaha bakomerekejwe uruguma rwica, basohoweho n'umunsi wabo. Mu gihe cy'imperuka bazahanirwa ibyaha byabo. Ya nkota uyisubize mu rwubati rwayo, aho waremewe. Mu gihugu cya kavukire yawe niho nzagucirira urubanza, kandi nzagusukaho umujinya wanjye, nguhuhireho umuriro w'uburakari bwanjye. Nzakugabiza amaboko y'abanyarugomo, abahanga bo kurimbura. Uzaba uwo gukongorwa n'umuriro, n'amaraso yawe azamereka mu gihugu cyose, kandi ntabwo uzongera kwibukwa ukundi, kuko njye Uwiteka mbivuze. Ezekiyeli ibice 22. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, nawe mwana w'umuntu, mbese uzaca urubanza? Uzacira urubanza umurwa uvusha amaraso? Nuko umenyesha ibizira byawo byose, kandi uzavuga uti, uku niko Umwami Uwiteka avuze ngo, dore umurwa uvushiriza amaraso muri wo hagati, kugira ngo igihe cyawo kigere, kandi wiremere ibigirwamana bituma wiyanduza. Amaraso wavushije yatumye ugibwaho n'urubanza, n'ibigirwamana wiremeye byarakwanduje, kandi wowe wateye igihe cyawe ko gisohora, ndetse ukageza no ku myaka yawe. Kubw'ibyo ni jye wakugize urw'amenyo ku banyamahanga, ugasekwa n'ibihugu byose. Ahari abari hafi yawe n'abari kure yawe bazaguseka kuri uw'izina ryanduye, kandi ugira umuvurungano mwinshi. Dore ibikomangoma bya Isiraheli, kimwe kimwe muri wowe, umurimo w'amaboko yabyo ni ukuvusha amaraso. Abari muri wowe basuzugura ba se na ba nyina, abashyitsi bakagirirwa urugomo muri wowe, imfubyi n'abapfakazi bakagirirwa nabi muri wowe. Wasuzuguye ibyera byanjye, uzirura n'amasabato yanjye. Ababeshyera abandi bari bakikurimo, kugira ngo bavushe amaraso. Abagutuyeho bagaburiye imandwa mu mpinga z'imisozi, kandi bagukoreramo ibiteye ishozi. Muri wowe bambura ba se bakabatera ubwambure, kandi bakoza abagore bari mu mugongo isoni. Umuntu akorana ibizira n'umugore w'umuturanyi we, kandi undi akanduza umukazana we amusambanya. Undi wo muri wowe agakinda mushiki we basangiye se.
abakurimo bakiriye impongano kugira ngo bavushe amaraso. Wemeye kwakira indamu z'ubuhenzi n'inyungu zirenze urugero, kandi wabonye indamu kuri bagenzi bawe ubarenganije, ariko njye waranyibagiwe, niko Umwami Uwiteka avuga. Dore nicyo cyatumye nkubita ibiganza byanjye ku ndamu z'uburiganya wabonye, no kubw'amaraso wavushirijwe muri wowe. Mbese umutima wawe uzihangana? Ese n'amaboko yawe azakomera mu minsi nzabiguhaniraho? Jya Uwiteka ni jye wabivuze, kandi nzabisohoza. Nzagutataniriza mu mahanga, nguteragane mu bihugu. Ibyo wanduye by'umwanda nzabikumaramo. Nawe uzaba wiyandurije imbere y'abanyamahanga, maze uzamenye yuko ndi Uwiteka. Ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti: mwana w'umuntu, inzu ya Isiraheli yampindukiye inkamba, bose ni umuringa n'ibati, ni icyuma n'isasu biri mu ruganda, bahindutse inkamba y'ifeza. Nicyo gituma Umwami Uwiteka avuga ati: kuko mwese mwahindutse inkamba, dore ngiye kubateraniriza muri Yerusalemu hagati, nk'uko bateraniriza ifeza n'umuringa n'icyuma n'isasu n'ibati mu ruganda, bakabivugutiraho umuriro kugira ngo bishonge. Uko niko namwe nzabateraniriza hamwe mfite uburakari n'umujinya, abarimo mbashyira bashongeshe. Ni ukuri nzabateraniriza hamwe bavugutireho umuriro w'uburakari bwanjye, muyishongeremo hagati. Nk'uko ifeza ishongera mu ruganda, niko muzayishongeramo hagati, kandi muzamenya yuko njye Uwiteka nabasutseho uburakari bwanjye bukaze. Nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti: mwana w'umuntu, ukibwira uti uri igihugu kitabonejwe, kitavubiwe imvura ku munsi w'uburakari bukaze. Abahanuzi bacyo bakigiriyemo ubugambanyi, nk'uko intare itontoma igiye mu muhigo. Bamize ubugingo bw'abantu, ubutunzi n'ibintu by'igiciro cyinshi barabitwaye, bapfakaje benshi muri cyo. Abatambyi bacyo bishe amategeko yanjye ku rugomo, banziruriye ibintu byanjye byera. Ntibashyize itandukaniro hagati y'ibyera n'ibitejejwe, ntibamenyesheje abantu gutandukanya ibyanduye n'ibitanduye, kandi n'amasabato yanjye barayirengagije, maze nsuzugurirwa muri bo. Ibikomangoma byo muri bo bimeze nk'amasega agiye mu muhigo, bivusha amaraso bikarimbura ubugingo bw'abantu, kugira ngo bibone indamu y'uburiganya. N'abahanuzi baho babihomesheje ishwagara idakomeye, bakabona iyerekwa ry'ibinyoma, kandi bakahanurira ibinyoma bavuga bati: uku niko Umwami Uwiteka yavuze, kandi Uwiteka ari ntacyo yavuze. Abantu bo mu gihugu bagize urugomo, bakajya bambura, ndetse bakagirira nabi abakene n'indushyi, n'uwigendera bakamurenganya. Kandi nashatse umuntu muri bo wasana nk'ike, ngo ahagarare imbere yanjye mu cyuho, ahagarariye igihugu kugira ngo ntakirimbura, ariko ntawe nabonye. Nicyo cyatumye mbasukaho uburakari bwanjye bukaze, mbakongesheje umuriro w'umujinya wanjye, maze imigenzereze yabo nyiherereza ku mitwe yabo, niko Umwami Uwiteka avuga. Imana ibahe umugisha, tuzakomeza ejo. Mugire umunsi mwiza. Ndabakunda mu izina rya Yesu ndetse n'iryanjye bwite.